ntakibabaza nko guhabwa icyizere runaka ariko wakiguhaye akaguhinduka ku munota wa nyuma. Henshi mu hakigaragara intambara za gisivire, umuryango w'abibumbye wohereza ingabo zawo mu butumwa bwo kubungabunga amahoro. Abaturage baba bapfa, iyo bazibonye batekereza ko babonye amakiriro yabo. Hamwe bizana agahenge kuko imitwe yitwaje intwaro cyangwa se ikindi gice kirwana. Byombi biba bizi ko guhangara cyangwa se gushotoriza ingabo z'umuryango w'abibumbye ari nko kwendereza isi yose. Nyamara ibyo bitekerezo biha benshi icyizere. Muri izo ngabo hari benshi bitenguha. Muri Bosnia, Cambodge n'ahandi n'ahandi, abaturage bari mu kaga bagiye birukankira ku nkambi z'izi ngabo batekereza ko ariyo bakiriro yabo, ariko bikarangiriza ingabo zibasize bagahura n'uruva gusenya. Muri Sudani n'ahandi henshi umutuzo utaraboneka, abaturage bashyira mu majwi uyu muryango w'abibumbye bavuga ko ingabo z'uyu muryango hari aho zirebera abaturage bicwa kandi zivuga ko zaje kubarindira umutekano. Ibuka amashusho ababaje, ibihumbi bitabarika by'abantu bari mu kaga bageragezaga kuramira amagara yabo bakirukankira ku nkambi z'abagabo b'ingofero z'ubururu, ibifaru bya rutura n'imbunda zikomeye, bibwira ko nta kibi cyabageraho bari kumwe n'izo ngabo. Mu mitima ya benshi umutuzo usa n'uganje, ariko ku munota batari biteze bakabona bwa buhungiro bari bizeye burabataye. Ese byaba bimaze iki kugira igikoresho gikomeye ariko kidakora? Byaba bimaze iki se kugira ikinyabiziga cyiza ariko kitagenda? Uko ibyo ntacyo bimaze, ni nako kubona ingabo z'umuryango w'abibumbye mu Rwanda zari zishinzwe kubungabunga amahoro no gukumira intambara ntacyo byamariye abatutsi batabarika, bazirukiye bibeshye ko hariyo makiriro yabo. Nyamara izahawe itegeko zirigendera bizana aho zitari zitaye ku rupfu rw'agashinyaguro rutatinze guhitana abatutsi barenga miliyoni. Wenda iyo umuryango w'abibumbye utaza kudohoka ku nshingano zawo, u Rwanda ntirwari guhura n'akaga kangana gutyo ngo rutakaze abana barwo ako kageni, cyangwa se wenda abari kwicwa ntibari bube benshi nk'uko byagenze. N'aka kanya hari abandi baturage bo mu bindi bihugu bagipfa umusubirizo kandi bari mu bihugu byakiriye abasirikare b'ingofero z'ubururu ngo bari mu butumwa bw'amahoro. Muri iki kiganiro umurage n'amateka cy'uyu munsi turagaruka ku mpamvu z'agaciro gakomeye zatumye umuryango w'abibumbye uvuka, tuvuge ku butumwa bwiza ingabo zawo zihabwa hirya no hino ku isi, ariko tunareba intege nkeya z'uyu muryango aho hamwe na hamwe wagiye urebera ibikorwa by'ubunyamaswa kandi wakagize icyo ukora. Hamwe muri aho ni mu Rwanda, Rwanda rw'imisozi igihumbi, ubundi bavuga ko rutemba amata n'ubuki, ariko ubwo rwatembaga imivu y'amaraso. Oni isa n'iyadohotse ntiyagira ikimarira inzirakarengane z'abatutsi barimo bicwa. Uku kudohoka kwa Oni kwatumye Abanyarwanda bahora bibuka ingaruka zabyo bagasesa amarira bibuka abana b'u Rwanda bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka 1994. Nitwa Tresor Pierre Chanel, nguhaye ikaze muri iki kiganiro. Isi cyangwa se abayituye bagiye bagirana amakimbirane menshi mu bihe bitandukanye n'ahantu hatandukanye n'impamvu zitandukanye. Imiterere y'abantu bamwe na bamwe yakomeje kwigaragaza nk'idaha agaciro ubumuntu, ahubwo ikaburutisha izindi nyungu zirimo kurwanira ikuzo cyangwa se ubutunzi runaka, cyangwa se ari urwango rushingiye ku mpamvu zitandukanye. Ibi byagiye bigaragarira mu ntambara zitandukanye n'ubu tuvuga zikibera mu bice bitandukanye by'isi, kandi bikaba bigaragara ko nta n'icyizere cy'uko zarangira zose ngo isi ibe ituje. Byaba ari nk'igitangaza gikomeye. Intambara zayogoje isi kuva abantu bayituraho, yaba mbere y'ivuka rya Yesu ndetse na nyuma yaho intambara zarakomeje. Nyuma y'ivuka rya Yesu mu kinyejana cya 19 by'umwihariko nibwo habaye intambara zafashe indi ntera zikitwa intambara z'isi, zaguyemo amamiliyoni n'amamiliyoni y'abantu bari baturutse impande n'impande. Kuki ariko isi igomba kubaho byanga bikunze iri mu ntambara? Ni ikibazo buri wese yakabaye yibaza. Nyuma y'intambara y'isi ya kabiri nibwo ibihugu byinshi ku isi bisa n'ibyibajije ikibazo nk'icyo, maze byumvikana ko hajyaho uburyo bwo gukumira ibindi bikorwa by'intambara n'ibindi byibasira inyokomuntu, kubera ko bari babonye ko intambara cyane cyane ebyiri ziswe iz'isi zari zasize isi mu kaga gakomeye. Nyuma y'intambara ya mbere y'isi, bimwe mu bihugu byishyize hamwe maze byumvikana gushyiraho umuryango wafasha kurinda izindi ntambara ndetse no kubungabunga amahoro mu buryo bwose. Iki gitekerezo cyabaye imbarutso y'ivuka ry'ihuriro ry'ibihugu ryitwaga Société des Nations cyangwa se SDN, ryashyizweho i Geneve mu mwaka 1936 nyuma y'intambara ya mbere y'isi. Intambara ya mbere y'isi yari yatwaye ubuzima bwa benshi ndetse isiga ibice bimwe by'isi byarasenyutse bikomeye.
kari nk'agahuma munwa. Nyamara zimwe mu ngaruka z'iyi ntambara zanabaye urwuririro rw'intambara ya kabiri y'isi yarangiye mu mwaka w'1945. Nubwo yarangiye, ibisigisigi byayo biracyagaragara hirya no hino nko muri Israeli na Palestine ndetse na Libani. Rwagati muri iyi ntambara ya kabiri y'isi nibwo nanone bimwe mu bihugu byagaye uburyo SDN cyangwa se Société des Nations itabashije kuzuza ibyo yiyemeje mu gukumira ibikorwa by'intambara, kugeza nubwo intambara ya kabiri y'isi nayo yarose mu mwaka w'1939 nyuma y'imyaka itatu gusa SDN ibayeho. Ibi byari ugutsindwa kwa SDN. Ibihugu byari bigize SDN byabonye aho intege nkeya zari ziri, maze byemeranya ko hashyirwaho undi muryango mpuzamahanga uhoraho wari kuba ufite intego yo kubungabunga amahoro ku isi hose no gukumira intambara. Iki gitekerezo cyabaye impamo koko ku ya 24 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'1945. Kuri iyi tariki nibwo amasezerano yashyiragaho ndetse akanaha intego n'inshingano mu muryango w'abibumbye yasinywe ku mugaragaro i San Francisco muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byari nk'umusaruro w'imyanzuro y'inama yari yateraniye i Moscou ku ya 30 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1943, yagaragaragamo icyifuzo cyo gushyiraho umuryango mpuzamahanga uhoraho udaheza ibihugu byose byaba ibito cyangwa ibinini. Iyi myanzuro yafashwe n'Ubushinwa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza ndetse n'Ubumwe bw'Abasoviyete. Nyuma y'iyi nama habaye n'izindi zakomezaga gutsindagira impamvu zo gushyiraho uyu muryango. Mu nama yabereye i Quebec nanone mwaka w'1943, abayobozi bakuru b'ibihugu byateye intambwe ya mbere ngo bishyireho uyu muryango batangiye gushyiraho amahame azawugenga, arimo n'ihame ryo gukoreshwa kw'ingabo z'umuryango w'abibumbye mu kugarura amahoro mu bihugu binyuranye bizaba ari ibinyamuryango mu gihe byabanje kubyemera. Inama yabereye i Dumbarton Oaks niya Yalta mu 1944 nizo zashyizeho neza neza imiterere n'imikorere yagombaga kuranga uyu muryango inagena ibihugu bizajya bihoraho. Mu kanama k'umutekano kamwe mu bice bine byahawe uyu muryango, uwo muryango w'abibumbye wavutse neza neza mu nama yabereye i San Francisco kuva ku ya 24 Mata kugera ku ya 26 Kamena mwaka w'1945. Ibihugu 51 byari byayitabiriye byose byasinye ku masezerano ashyiraho akanagenga imikorere y'umuryango w'abibumbye, maze ikitwa ONU kivuka gityo. The Charter of the United Nations, which you are now signing, is a solid structure upon... Amasezerano y'umuryango w'abibumbye musinye nonaha ni ikimenyetso cyerekana ibyo dushobora gufashanya nk'abatuye isi. Amateka azahora bibibukira. Iyi ni intsinzi mu Burayi, mu Buyapani n'ahandi hose hangijwe n'intambara. Mbese ibi ni ugutsinda intambara zose. Iyo aya masezerano aba yarasinywe mbere akanakurikizwa, amabiliyoni y'abapfuye ubu baba bakiriho. And above all, the wills who use it, millions now dead would be alive. Umunyamabanga w'umuryango w'abibumbye wa mbere yabaye Sir Gradin Jeb. Uyu yari umwongereza, kimwe mu bihugu byatangije umuryango. ONU yatekerejwe nk'igisubizo cy'isi mu kwirinda amakimbirane n'ubushyamirane bwa byari intambara hariho hose ku isi, nyamara akaba abandi bavuga ngo akaba yicwende ntikoga isi bisa naho bitashoboka kwibaho nta ntambara ifite. U Rwanda rwemewe nk'umunyamuryango nyuma y'aho Ababiligi barukoronizaga kugeza mu mwaka w'1962 bategetswe na ONU guha ubwigenge u Rwanda ndetse bagahita banakura ingabo zabo mu gihugu. Kuva ku ya mbere Nyakanga umwaka w'1962 nibwo u Rwanda rwiswe u Rwanda rwigenga. Nubwo Ababiligi bavuye mu gihugu, ingaruka z'ingengabitekerezo y'amoko no kuyashyamiranya bari bamaze igihe babiba mu Rwanda zo zasigaye zigaragaza mu Rwanda rushya rwitwaga ko rwigenga ariko ruboshywe n'ingoyi y'amoko n'amacakubiri. Zimwe mu ngaruka za mbere zabaye uguhunga k'umwami wa gatanu Kigeli Ndahindurwa, wari usimbuye Mutara wa gatatu Rudahigwa wapfuye urupfu rw'amayobera mbere gato y'uko u Rwanda rubona ubwigenge. Kubera amacakubiri yari yararangije kokama Abanyarwanda, Kigeli wa gatanu Ndahindurwa akimikwa mu 1959 abahezanguni b'Abahutu batangaje ko ubwo buyobozi bwa cyami bundi batabwemera. Hanashingiwe no ku bindi bihuha byavugaga ko ngo hari umunyapolitiki w'Umuhutu wishwe, Abahutu ngo bateje imidugararo yari igamije kumenesha umwami, ari nako Abatutsi bari mu Rwanda icyo gihe nabo bahohoterwaga birukanwa mu gihugu. Umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yaba yaragiye ishyanga mu Bugande kimwe n'abandi Batutsi banengaga 200,000.
mu gihugu ntibyatinze batorera ko ubwami buvanwaho bugasimburwa n'ubutegetsi bwa Repubulika. Repubulika ya mbere yari igizwe byeruye n'ubutegetsi bw'Abahutu binyuze mu ishyaka rya politiki ryitwaga Parme Hutu. Gregoire Kayibanda niwe wayoboye iyo Repubulika ya mbere, ndetse akijya ku butegetsi bidatinze u Rwanda ruhabwa ubwigenge. Ubutegetsi bw'Abahutu, Abatutsi bari barasigaye mu gihugu nabo nta mutekano usesuye bari bafite. Mu gihumbi kimwe na 1963 bamwe mu Batutsi bari barirukanwe mu gihugu bagerageje kugaruka mu gihugu, ariko baratsindwa ndetse binaviramo Abatutsi bo mu gihugu kwicwa umusubirizo. Gutsemba Abatutsi si ibyo muri 1994 gusa, kuko kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1967 byibuze mu Rwanda Abatutsi bagera ku 20,000 bari barishwe, ari nako n'abandi bagendaga bahunga buhoro buhoro. Babonye ko kugerageza kugaruka mu gihugu byateraga ibyago bikomeye ku Batutsi bari mu gihugu imwe imbere, aba bari barirukanwe baratuje barindira kugwiza imbaraga no kwisuganya. Nyuma yo kuremwa kw'ishyaka rya politiki RANU cyangwa se Rwandese Alliance for National Unity yaje guhinduka FPR, Abatutsi bari barahungiye mu Bugande baje kwiyunga kuri Museveni washakaga guhirika ubutegetsi bwa Milton Obote, na cyane ko uyu Obote yari yaratangiye ibikorwa byo guhohotera impunzi z'abanyarwanda b'Abatutsi. Nyuma yo guhirika ubutegetsi bwa Milton Obote, igisirikare cya Uganda cyari kigizwe byibura n'ingabo zigera ku 12,000 birimo byibuze abanyarwanda 3,000, kandi abatari bakeya bari mu myanya ikomeye muri iki gisirikare. Nyuma yaho nibwo Abatutsi bahungiye mu Bugande bagaruye umurava wo kuba baza kurwanira igihugu cyabo ku ngufu, cyane ko bari badamaze kwiyubaka mu bya gisirikare. Ibitero by'inkotanyi, umutwe witwaga RPA cyangwa se Rwanda Patriotic Army, zageragezaga kugaruka mu gihugu byongeye kubura mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1990. Iki gihe izi ngabo zafashwaga cyane na Uganda, cyane ko umuyobozi w'inkotanyi cyangwa se RPA Fred Gisa Rwigema yari uwa kabiri ukomeye mu gisirikare cy'Ubugande. Ibi bitero nibyo byongeye gutuma ibintu bihinduka mu gihugu mw'imbere, kuko icyo gihe nanone abagera ku 10,000 bafunzwe biganjemo Abatutsi bashinjwaga kuba ibyitso by'inkotanyi n'abandi bantu bakeya batavugaga rumwe n'ubutegetsi, ndetse n'abacuruzi baturukaga mu gihugu cy'Ubugande. Ni nabwo guverinoma y'u Rwanda yari iyobowe na Juvenal Habyarimana yatangiye kwiyambaza ubufasha bw'amahanga, maze Abafaransa n'Ababiligi baza mu gihugu kimwe n'abasirikari b'icyahoze ari Zaire. Nyuma y'ibitero bya hato na hato by'inkotanyi birimo n'icyo muri 1991 zakoreye mu cyahoze ari Perefegitura ya Ruhengeri zigafungura imfungwa muri gereza ya Ruhengeri, nyuma yaho muri 1992 nibwo haje gutangira ibiganiro by'i Arusha mu kwa 7 n'ukwa 8 byanaje gusinyirwamo amasezerano yo guhagarika imirwano. Amasezerano yasinywe ku ya 18 ukwa 8 yavugaga ko impande zombi zumvikana ku mahame y'ibanze ya demokarasi arimo uburinganire imbere y'amategeko, isaranganwa ry'ubutegetsi binyuze mu matora, ndetse no gukuraho ivangura rishingiye ku moko. Ni nabwo byemejwe ko Abatutsi bari bamaze igihe mu buhungiro hanze y'u Rwanda bafite uburenganzira bwo gutahuka. Paul Kagame wari umugaba w'ingabo za RPA nyuma y'urupfu rwa Gisa Fred aravuga impamvu bari bafite inyota yo gutahuka mu Rwanda. Some of us had been refugees. Bamwe muri twe bari barabaye impunzi guturuka mu myaka y'igihumbi na 1959, kandi kuva icyo gihe mu myaka ya za 1670 Abatutsi bakomeje kwicwa mu bice bitandukanye by'u Rwanda. Twibanze cyane ku mpamvu zikomeye zerekanaga ko hakenewe impinduka mu gihugu, kandi natwe n'abandi banyarwanda bari mu bihugu bikikije u Rwanda twari dukeneye gutaha imuhira. Mu gushaka gushyira mu bikorwa bimwe mu byari byumvikanweho mu masezerano ya Arusha, imyanya igera kuri 5 muri ministeri zitandukanye yari ifitwe n'abayobozi bo mu ishyaka rya MRND ryari ku butegetsi yagombaga guhabwa abanyarwanda bagombaga gutahuka. Nyamara ibi biteza ikibazo mu ishyaka rya MRND, abaheza ngo nibo muri iri shyaka ntibishimiraga ko Perezida Habyarimana Juvenal yashira akemera ko basaranganya ubutegetsi. Aba baheza ngo nibatangiye imyigaragambyo ikomeye mu gihugu hose, ndetse baza no gutangira kwica Abatutsi, ibintu byatumye ingabo za RPA zihita zisesa amasezerano yo guhagarika imirwano, nazo zikomeza ibitero. Andi masezerano y'amahoro ya Arusha yahagarikaga imirwano yabaye muri 1993 mu kwa 8 ku ya 4. Aya masezerano yasaga n'avugurura ayari yasinywe mbere, ndetse anashyiraho igihe cy'inzibacyuho cyo gutahuka kw'Abatutsi bari barahejejwe inyuma y'igihugu binahereye ku kuvanga ingabo z'impande zombi.
Aha niho umuryango w'abibumbye watangiye kugaragara mu bibazo by'u Rwanda. Yarusha bavugaga ko kugira ngo ibyo bikorwa byo kuvanga ingabo no gusaranganya ubutegetsi bikorwe mu mahoro bidateje intambara ya gisivile, hagombaga kuba hari ingabo z'amahanga zireberera. Habyarimana Juvenal yari yanze ko hakoherezwa ingabo z'amahanga zo muri Afrika yunze ubumwe zari kuba zivanze zinaturutse mu bihugu bitandukanye, kuko ngo yakekaga ko izi zaba zishyigikiye FPL, maze hasaba ko umuryango w'abibumbye wakohereza ingabo zawo akaba arizo zirinda umutekano. Iki ni ikiganiro Umurage n'Amateka, njye wumva ndi Trésor Pierre Chanel Ndayisenga. Bisa naho umuryango w'abibumbye wasetaga ibirenge mu kohereza ingabo mu Rwanda, kuko batinyaga ibyari bimaze igihe bibaye ku ngabo z'umuryango w'abibumbye muri Somalia, aho zimwe zari zishwe urupfu rw'agashinyaguro. Umutwe w'ingabo z'umuryango w'abibumbye zoherejwe mu Rwanda wiswe MINUAR, uyobowe na General Roméo Dallaire. Aba bari bazanwe no kugenzura ibijyanye no kuvanga ingabo zagombaga kugira igisirikare cy'igihugu, kurinda umutekano kugira ngo abayobozi badateza imidugararo mu gihugu, ndetse no kurinda umutekano w'ubufasha bwagombaga guhabwa abasivile, ari nako barinda umutekano w'abasivile ubwabo. Muri makeya, ubutumwa bwa MINUAR bwari bugambiriye gukumira icyatuma amasezerano yo guhagarika imirwanda asubira inyuma, bikanagenda no kurinda icyatera intambara cyose mu Rwanda. Kuza kw'izi ngabo ngo gusa no kwatunguye ingabo zaje nyirizina n'abayobozi bazo basaga n'abatari bazi neza amateka y'u Rwanda n'uburemere ikibazo bari bajemo cyari gifite. Uyu ni uwitwa Brent Beardsley wari wungirije Roméo Dallaire mu kuyobora ubutumwa bw'ingabo z'umuryango w'abibumbye. We had very, very little information. Twari dufite amakuru makeya cyane ku hashizeho u Rwanda, amateka n'umuco warwo, ibyarubayemo kuva rwabona ubwigenge na mbere yaho n'ibyabaga icyo gihe. Bisa naho twari mu gicu. Uko kutamenya neza uburemere bw'ikibazo uyu Brent avuga bisa n'ibigaragazwa n'umubare w'abasirikari boherejwe mu Rwanda bari bihumbi bitagera kuri bitatu, ndetse bazana n'imodoka zitari burende nta na ambulance n'imwe, byerekana ko batari biteguye na gato ibikorwa byo guhangana n'icyari cyo cyose ku buryo bukomeye. Intege nkeya za ONU cyane cyane mu kanama k'umutekano zigaragaza mu bikorwa nk'iki cyari gishingiye ku ihame rya 1972 ryavugaga ko imbaraga zashyirwaga ku ngabo zigiye mu butumwa zagabanwa, ariko izo ngabo zo zigasabwa kuzuza ubutumwa nk'uko byari bisanzwe, ibintu bisa n'ibyivuguruza. Ubutumwa General Roméo Dallaire yohereje ku buryo bwa fax mu muryango w'abibumbye ku ya kane Mutarama mwaka 1994 bwerekanaga amakuru ngo bari bamaze kubona ko interahamwe zari zirimo gutozwa byatumaga Dallaire atekereza ko baziteguriraga kuzica Abatutsi. Dallaire ngo yari yanasabye uruhushya muri iryo tangazo ko ingabo ze zatangira ibikorwa byo gufata intwaro zari zaraguzwe ngo zihabwe interahamwe kugira ngo zibe ikimenyetso cyemeza amakuru y'itegurwa ry'ubwicanyi mu gihugu. Ibyo Dallaire yasabye ariko nta mbaraga zashyizwe mu kubishyira mu bikorwa. Ni ngombwa ko twibuka ku kibazo cya Somalia, ahabaye iyicwa ry'abasirikare ba ONU. Cyabaye biturutse ku gikorwa cyo gukusanya intwaro. Rero babonye ayo magambo mu rupapuro ngo gufata intwaro bisa neza n'ibyo muri Somalia, bahita bavuga bati oya oya. Kuba ubu busabe bwa Dallaire butarahawe agaciro ngo ingabo mpuzamahanga zishaka intwaro byahise bigaragaza kudohoka kw'izi ngabo ku byo zari zitegerejweho n'amasezerano ya Arusha yazisabaga gukumira icyatera imirwano cyose. Icyemezo nyirizina cyo kubuza ingabo za MINUAR kwinjira mu bikorwa byo gufata intwaro zari guhabwa interahamwe cyafashwe n'umunyamabanga w'abibumbye wari Boutros Ghali, aho kugira ngo gifatwe n'akanama k'umutekano ka ONU kagombaga kubazwa ibi kuko byari no mu nshingano zako. Niho hagaragara ikosa risa naho ryambika ONU isura igaragaza uruhare rw'ibanze mu gutuma Jenoside yakorewe Abatutsi igera hiba ku buryo bweruye. Les Nations Unies ont une politique très traditionnelle. ONU ifite politiki ikwiye. Au moment où moi je vous confie des troupes à moi, vous me garantissez. Iyo politiki ivuga ko niba umuntu aguhaye ingabo ugomba kumwizeza ko ingabo ze utazazishora mu ntambara ko zizaba zishinzwe kwerekana ko zihari gusa. Donc le secrétariat a une responsabilité à l'égard des états membres. Ni ukuvuga ko ubunyamabanga bufite inshingano ku bihugu binyamuryango z'uko niba igihugu gitanze ingabo zaba iz'Abafaransa, iz'Ababirigi, Abongereza n'izindi zigomba gukora ubutumwa ariko ntizinjire mu makimbirane. Vous êtes engagé à ne pas rentrer en conflit.
ibi ngo byaba byaratewe no kugenda biguru intege kubera impamvu za politike no kwifata mu gushyira ingengo y'imari mu bikorwa byo kurinda umutekano hirya no hino ku isi. Rakdal Brahimi ni umunyamabanga wihariye wa ONU muri Haiti, Afghanistan ndetse na Syria, asanga ibi bitarabaye mu Rwanda gusa, ahubwo ngo ari igisa n'ikibazo cyo kamyoni. L'ONU a souvent été placée. ONU yagiye ishyirwa mu bibazo aho bayiha ubutumwa bwo kuzuza ariko ntibayiha uburyo bwo kubusohoza. Srebrenica ni urugero twakwigiraho. Boutros Ghali yabwiye kenshi akanama k'umutekano ati abantu 15,000 ntibahagije mu kurinda abaturage muri Bosnia, ntibishoboka. On lui a répondu non. Baramusubiza bati oya, genda, birashoboka. Ubwicanyi rero bwo muri Srebrenica butangiye ONU niyo byageretsweho, yaba Boutros Ghali, Kofi Annan n'abandi. Même chose au Rwanda. Nicyo kimwe rero no mu Rwanda. ONU yari hari imbere basaba ko bakongererwa ingabo ariko ntibyakorwa, bituma abatutsi barenga miliyoni bapfa ONU irebera. Tugomba kumenya ko niba abantu bahawe ubutumwa bagomba guhabwa n'uburyo butuma intego zabwo zigerwaho. Urugero rw'ingengo y'imari ONU yashyiraga mu butumwa bw'amahoro hirya no hino ku isi mwaka wa 2015 rwerekana ko miliyari 8.5 z'amadolari ya Amerika ariyo mafaranga yonyine yashyirwaga mu butumwa bwo kubungabunga amahoro ahantu hagera kuri 16 ku isi hose izi ngabo zirinda umutekano. Ni 0.5% by'ingengo y'imari y'ibikorwa bya gisirikare mu isi hose. Aya mafaranga nta nageze byibuze ku ngengo y'imari y'umwaka umwe igisirikare cya Singapore cyangwa se cy'Ubuholandi bikoresha. Aya mafaranga arangana n'ingengo y'imari ya Amerika yashyize mu ntambara ya Iraq uyigabanyije 5, mu gihe umubare w'abasirikare bambara ingofero z'ubururu bari hirya no hino ku isi mu butumwa bw'amahoro baruta kure umubare w'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zose hamwe. Ibi bigaragaza uburyo ingabo z'umuryango w'abibumbye ari nyinshi ku isi nyamara zidahabwa ubushobozi bwo guhangana n'ibibazo ziba zirimo. Kimwe n'ahandi henshi ku isi, abasirikare ba ONU bisanze mu kibazo kibyibushye kubarusha ubwo indege ya Perezida Habyarimana yaraswaga ku ya 6 byanakuruye ubwicanyi bweruye bwahise butangira mu bice bitandukanye by'igihugu. Ibi ni nabyo byatumye ubwumvikane ngo ari bwemerekanijwe nanone mu masezerano mashya ya Arusha Perezida yarashwe avuyemo buhita buburizwamo. Ubutumwa bwa Minwal bwo burasa n'ubwari buhise burangira inaniwe gukora icyayizanye. Nyamara Romeo Dallaire umuyobozi wayo yakomeje gusaba umuryango w'abibumbye ko bagira icyo bakora ku kibazo cyo mu Rwanda. Ibi ariko ntibyakunze kuko abenshi muri izi ngabo bagiye banatangira kuva muri ubu butumwa ku busabe bw'ibihugu byabo nk'ababirigi bahise bahamagarwa igitaraganya nyuma yaho 10 muri bo bari bamaze kwicwa abasirikare ba Bangladesh. Ari nabo benshi mu basirikare bari mu Rwanda nabo bahise basabwa n'igihugu cyabo kuva mu Rwanda kugira ngo batahagirire ibibazo. Uko kwikura mu butumwa bw'amahoro bisa n'ibitaratunguranye kuko kubera ikibazo cyari cyabaye muri Somalia n'ubundi umuryango w'abibumbye usa naho wohereje ingabo mu Rwanda utabishaka, ahubwo umunyamabanga wa ONU yahise asohora raporo ku ya 20 ivuga ko MINUAR idashoboye kuzuza inshingano zayo hagendewe ku ntera ikibazo cyari kimaze gufata. Raporo y'umunyamabanga wa ONU nanone yasabaga ko hatoranwa icyakorwa hagati y'ibisubizo 3, yaba kohereza izindi ngabo zo gufasha MINUAR ikarangiza ubutumwa bwayo, kuba ingabo za MINUAR zari mu Rwanda zakwirundanya i Kigali kugira ngo byibuze barebe ko bashobora guhosha ubwicanyi mu murwa mukuru binyuze mu masezerano, cyangwa se nanone izo ngabo zigahita ziva mu gihugu nta gutindikanya. Amahitamo ya kabiri yo kugumisha ingabo z'ingofero z'ubururu mu murwa mukuru wa Kigali kugira ngo zigerageze kumvisha ubuyobozi ko bugomba guhagarika ubwicanyi niyo yasaga nashakwa n'ibihugu byinshi mu muryango w'abibumbye. Nyamara ibihugu bimwe birimo Nigeria, Djibouti na Oman byo byatsimbaraye cyane ku mahitamo ya mbere yasabaga ko ingabo zakongerwa maze ubwicanyi bugahagarikwa. Aya niyo mahitamo yashoboraga kurokora Abanyarwanda. Nyamara Leta Zunze Ubumwe za Amerika zemye rwose zahisemo amahitamo ya 3 yasabaga ko ingabo ziri mu Rwanda zahambira ibyazo zikava muri iki gihugu. Ku 16 Gicurasi mwaka 1994 ukwezi gushize abatutsi bicwa nibwo umunyamabanga w'umuryango w'abibumbye Boutros Ghali yasabye ko ingabo zari mu Rwanda
zagirwa 5,500 zigafasha mu kurinda abasivile no kurinda abajyanaga ubufasha ku mbabare. Nyamara ibi nabyo ntibyashobotse kuko ibihugu byagombaga kohereza ingabo nabyo byasesa ibirenge. Nyuma yo kubona izi intege nkeya, nibwo ingabo z'Abafaransa zasabye ko zo zakwiyizira mu kiswe zone Turquoise yari isa n'ifite gahunda yo gushyira Abatutsi hamwe zikabarinda n'ubwo ubutumwa bwazo ntaho bwari buhuriye n'ibyo zishinjwa. Benshi baguye aho bagombaga kurindirwa n'izi ngabo z'Abafaransa zari zaje mu kitwa zone Turquoise. Urugero ni nk'imurambi mu cyahoze ari Gikongoro, ahari urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi. Ku bijyanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakunze kwigaragaza nk'izishishikajwe no gukemura amakimbirane yo mu Rwanda yo zisa n'izitarayabonagamo inyungu, bityo zirifata. Ku ya gatanu Gicurasi mwaka 1994, Bill Clinton yatangaje ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitazigera zifasha yaba mu buryo bw'amafaranga cyangwa se kohereza abasirikari keretse hari inyungu igihugu cyose cya Amerika cyaba cyabigiriramo. Ibi ariko byanuririraga ku ngabo z'Abanyamerika zari zimaze igihe ziciwe i Mogadisho zagiye mu butumwa bw'amahoro, bityo bitera Amerika kwigengesera kohereza izindi ngabo ahantu hari kubera ubwicanyi nko mu Rwanda. Icyakora uyu mugabo mu mwaka 1998 yasesekaye i Kigali aje kwihanganisha Abanyarwanda babuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubwo yabazwaga n'umunyamakuru wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika impamvu iki gihugu cye kitatabaye Abatutsi bicwaga mu Rwanda, yasubije ko akicuza ibyabaye mu Rwanda ko byibuze bari kuba baratabaye abashoboka aho kujya mu ruhando rw'amahanga yarebereye byeruye. I think that the people that were bringing these decisions to me, ntekereza ko abanyitirira icyo cyemezo bamenye ko inteko yacu yari ikiri mu kibazo twahuriye nacyo muri Somalia. Nyuma ariko nasanze naragombaga gusuzuma neza ibyaberaga mu Rwanda nkabyitaho, ariko nisanze igihe cyarenze. Narababaye kuko byibuze twari gukiza 35,000 ntitwari kubura abo dukiza. Nzahora nicuza iki kintu kandi kizahora kimbabaza. Ubushyamirane bushingiye ku moko bwari bwakurikiye intambara yo kurwanira ubutegetsi muri Somalia bwabaye ikibazo gikomeye atari kuri Amerika yatakarijemo abasirikari bayo gusa, ahubwo n'umuryango w'abibumbye wabaye nk'uhindura uburyo bwo kubungabungamo amahoro. Ingabo zoherejwe mu Rwanda nyuma y'ibyabaye ku zindi zari zagiye mu butumwa bwo muri Somalia zasaga n'izahawe amabwiriza yo kwirinda z'ubwazo kurusha uko zarinda abo zaje kurinda. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, bamwe mu bazirikanye ku buremere n'ubunyamaswa yakoranwe bababajwe no kuba ntacyo bashoboye gukora kugira ngo bayikumire. By'umwihariko Roméo Dallaire, Umunyakanada wari uyoboye ubutumwa bw'amahoro mu Rwanda, avuga ko Jenoside yakorewe Abatutsi mu maso ye ari inkovu itazigera isibangana muri we. I came back and still live with this enormous guilt, I started falling into these depressions. Nashubije amaso inyuma kandi mpora n'ishavu ryinshi nishinje ibyabaye byatumye mpora mu gahinda ku buryo ububabare bwo kwica ni nk'ubusugereranyije n'ububabare bwo kubana n'ibyo nabonye. Because the pain of killing yourself is nothing compared to the pain of living with this. I was the commander, my mission failed. Nari umuyobozi, misiyo yanjye iratsindwa, ibihumbi n'ibihumbi by'abantu barabizira, sinshobora no kwihumuriza, mvuga ko nakoze uko nshoboye. Abayobozi bavuga batyo muri operasiyo zose kugira ngo bikomeze. Aratsinda cyangwa agatsindwa, akabihagararaho, ibyo abazwa akabibazwa. Rero misiyo yanjye narayitsinzwe, niko bimeze. Kofi Annan waje gusimbura Boutros Ghali ku bunyamabanga bwa ONU nawe yaje mu Rwanda kureba gahomamunwa katurutse ku ntege nkeya z'umuryango yari ayoboye, umuryango w'abibumbye aha hari muri 1998. It was a very painful. Nakabara kenshi kuba diplomate muri rusange, ariko n'ukuri igihe ku giti cyanjye, kandi ntekereza ko byakabaye binababaza umuryango w'abibumbye. Ibi ni ibintu utapfa kwibagirwa. Tugomba kwitegura guhangana n'ibyabaye mu Rwanda aho byaba ahandi, ariko twaba twiteguye kubikora n'isi yose ikabyitaho. Igisubizo cyanjye ni uko ntabizi. Nakifuje gusubiza yego, ariko sinizeye neza ko tuzabona ubushake bwa politike n'ibisabwa byose kugira ngo tubihagarike. Kuba uyu mugabo yaravugaga ko nta cyizere cyuzuye gihari cyo guhangana uko bikwiye n'ibibazo by'umutekano ku isi
bisa n'ibifite imizi ku miterere y'akanama k'umutekano muri Loni n'abanyamuryango bako bahoraho barimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya, Ubushinwa, Ubwongereza n'ibindi bihugu. Mu butumwa bwinshi butagize icyo bubangamiye kimwe muri ibi bihugu ngo gahunda zigenda neza, ariko iyo hageze igihugu kigira ikibazo ku butumwa runaka kubera ko bubangamiye inyungu zacyo bwite, ngo nta kabuza ibihumbi by'abantu bahasiga ubuzima kuko icyo gihe akanama k'umutekano bikagora kugira umwanzuro gafata. Ingero z'ubu zigaragara mu kibazo cya Siriya, aho usanga Abanyamerika n'Abarusiya badahuza impande bashyigikiye, bityo bikaba bikomeye ko umuryango w'abibumbye wohereza ingabo zibungabunga amahoro muri icyo gihugu. Nyuma y'ibyabaye mu Rwanda, bigaragara ko iyo ONU igira ubushake bwo guhagarika ibyabaga mu Rwanda, yemwe na mbere y'igihe itari kubura uko ibigenza kandi mu buryo bworoshye. Hari byoroshye uyu muryango w'abibumbye washoboraga gukora kandi bigakumira burundu jenoside yakorewe Abatutsi. Kuba ntawe wavuze ku mugaragaro ko ibyategurwaga byari jenoside kandi barabirebaga n'abagerageje kubyerekana bikirengagizwa, nyamara iyo ONU itangaza ko byari jenoside, uburyo bwo guhangana n'iki kibazo byibuze bwari kuzamo imbaraga nyinshi. Ikindi nuko iyo ONU iburizamo ibiganiro bya RTLM na Radio Rwanda y'icyo gihe byashishikarizaga abanyarwanda kwicana no gusahura, byibuze byari kurinda abaturage kumva ubwo butumwa bubaroga. Ikindi nuko byari bizwi neza ko guverinoma yaguraga imbunda zo kuzaha abasivile iyo ONU ifatira u Rwanda mbarwa mu by'intwaro, byari kugabanya imyumvire ipfuye abayobozi bari bafite yo gutekereza ko jenoside yari ikintu bemerewe. Intege nkeya z'uyu muryango mu kugarura amahoro hirya no hino zirakigaragaza mu ndorerwamo y'ibibazo byanze gukemuka mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aha abakongomani ntibahwema kuvuga ko batumva ukuntu uyu muryango w'abibumbye n'ingabo zawo ariho bohereza ingabo nyinshi kandi imyaka ikaba ibaye imyaniko izi ngabo zitarabonera amahoro arambye iki gihugu. Ikibazo cy'umutekano gihangayikishije isi muri rusange, biracyasa naho isi itabaho nta ntambara. Kugeza ubu ingabo z'umuryango w'abibumbye zibungabunga amahoro mu butumwa bugera kuri 16 hirya no hino ku isi. Mu nkundire nsoreza ha ikiganiro umurage n'amateka, nitwa Tresor Pierre Chanel.